amakuru avugwa mu gihugu cyacu cy'u rwanda rero reka tuyaheri mu karere ka musanze aho ushinzwe umutekano yakubiswe akageraho ahasiga ubuzima umugabo witwa ntahayo kazimir wari ushinzwe umutekano mu mudugudu wa gashangiro mu kagari ka kabeza umurenge wa kiwuvuye mu karere ka musanze yatoragwe ku muhanda yapfuye azira gukubitwa amakuru y'urupfu rw'uyu mugabo yamenyekanye mu rukerera rwo ku wa kenda ugushyingo bibiri na makumyabiri na kane ubwo abaturage bamusangaga yajugunywa ku muhanda yapfuye nahayo yari kumwe na mugenzi we nawe wakubiswe akagirwa intere ariko we ntapfe uwapfuye n'uwasanzwe ari intere bivugwa ko bakubiswe mu ijoro ryo kuwa cyenda, kenda ugushyingo bibiri na makumyabiri na kane bivugwa kandi ko bakubitiwe mu mudugudu wa marantima mu kagari ka rwebe ya mu murenge wa kiwuvu hazwi nka nyarubande yamaze kwicwa abakoze ibyo baramuterura bajya kumurambika hakurya y'umuhanda ubwo ni mu murenge wa muhoza mu karere ka musanze umunyamama agashingwa bikorwamo umurenge wa kiwuvu karimba karima Agustin yavuze ko hari abamaze gutabwa muri yombi ndetse bashyikirizwa inzego z'umutekano kandi ko iperereza riri gukorwa kugira ngo ababigizemo uruhare bose babiryozwe uyu muyobozi yagize ati ntabwo yari mu kazi hari abakekwa bafashwe bashyikirizwa polisi kandi iperereza riracyakomeje kugira ngo ababigizemo uruhare batahurwe karimba yatanze ubutumwa bwo gusaba abaturage kwirinda amakimbirane igihe bibaye bakegera inzego zikabakiranura kandi yongeraho ko abaturage bagomba kujya batabara uri mu kaga mu gihe bamubonye itegeko riteganya ko icyaha cyo gukubita no gukomeretsa gihanishwa igifungo kiri hagati y'imyaka itatu n'itanu niho y’amafaranga y'u rwanda atari munsi y'ibihumbi magana atanu ariko atarenze miliyoni imwe ku yandi makuru rero twabateguriye reka tuba tuba mu yandi makuru reka tuba mu Karere ka Ruhango aho havugwa, ko inzego z'umutekano ziri guhiga bukwara umubyeyi wabyaye uruhinja akarujugunya mu cyobo mu murenge wa bweramana mu kagari ka murama mu karere ka ruhango niho ku munsi weju bundi tarikiya munani ugushyingwa bibiri na makumyabiri na kane habonetse umurambo w'uruhinja uri mu cyobo gifata amazi hakaba hari gushakishwa uwaba yararutaye bamwe mu baturiye aho uwo murambo wabonetse bavuga ko uwo mubyeyi warutaye akwiye gushakishwa akaryozwa ubugome yakoze umwe mu baturiye aho umurambo w'urwo ruhinja wabonetse avuga ko nyuma yo mu masaha sita ku munsi w'ejo ku munsi w’ejo bundi aribwo yamenye iyo nkurumbi yagize ati ejo mu masaha cyenda z'igicamunsi nibwo numvise ko hari umurambo ubonetse umucyobo gifata amazi y'umuturanyi noneho nanjye njya kureba nsanga ni uruhinja bishoboka ko rwatawemo n'umubyeyi warubyaye akomeza asaba inzego z'ubuyobozi gushakisha e, uwakoze ayo mahano akaryozwa icyo e, cyaha yakoze cyo kwica uwo yabyaye yagize ati inzego z'ubuyobozi zikwiriye kudufasha gushaka umubyeyi gito wihekuye akajugunya uriyamuziranenge ku buryo yakanirwa urumukwiriye undi muturage wahaye amakuru imvaho syadukeshaiye nkuru avuga ko ibyakozwe n'uwo mubyeyi wihekuye bidakwiye kubaho mu gihugu cy'u rwanda yagize ati nta mahano rwose adakwiriye kuvugwa mu gihugu cyacu kuko uriya mubyeyi ni umugome w'umwicanye ku buryo akwiriye gushakishwa akagezwa imbere y'ubutabera akabazwa amaraso yuriya muziranenge yavukije ubuzima umuvugizo wa polisi y'igihugu mu ntara y'amajyepfo sp emanuelle habiyaremye avuga ko iperereza ryatangiye kugira ngo uwakoze icyaha cyo kujugunya uruhinja afatwe Yagize ati nibyo ejo bundi tariki ya munani ugushyingo bibiri na makumyabiri na kane mu murenge wa bweramana mu kagari ka murama umudugudu wa karambo habonetse umurambo w'uruhinja mu cyobo cy'amazi umurambo wakuwemo ujyanwa ku bitaro bya gitwe mu gihe iperereza ryo gushakisha uwataye urwo ruhinja muri icyo cyobo rikomeje ko mu karere ka gatsibo ba gitifu umunani na Sedo basezereye rimwe ku kazi abanyamabanga ashingwabikorwa b'utugari umunani nasedo, lero, nivomu, na sedo bo mu mirenge itandukanye yo mu karere ka gatsibo banditse amabaruwa yo gusezera mu kazi abanyamabanga ashingwabikorwa basezeye mu kazi rero nabo mu mirenge ya kiziguro muhura kageyo gitoki nyagihanga na remera impamvu nyamukuru yakomotse ku kuba abamaze igihe kinini bamwe muri bo batubahiriza inshingano zabo nk'uko bikwiriye aba bayobozi batangiye kwandika amabaruwa yo gusezera kuva kuwa gatandatu kwa munani gushyingo bibiri na makumyabiri na kane benshi bashinjwaga kwakira amafaranga y'imisanzu y'ubwisungane mu kwivuza yabaturage aho eh, kujyana aho kuyajyana kuri banki bakayashyira ku mifuka yabo abandi bagiye bagira eh, abandi bagiye bakira amafaranga yejo heza y'abaturage bakayarjya mu gihe harimo n'abagiye bashuka abaturage bahawe inka muri gahunda ya gira inka bakazigurisha hanyuma bakabagurira inyana ntoya andi mafaranga bakayagabana umuyobozi w'akarere ka gatsibo gasana ricade yemereye igihe dukesha igihe dukesha inkuru avugira ati koko aba bagitifu umunani na Sedo bamaze kwandika amabaruwa basezera mu kazi icyakora yabise intwari ngo kuko nibura babonye ko gushyira umuturage ku isonga bibananiye bagahitamo gukuramo karenge yagize ati n'ibyo koko abagitifu umunani na Sedo bamaze kutwandikira basezera twari tumaze iminsi tubakurikirana hari n'abo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rib iri gukurikirana hari abatawe muri yombi nka Sedo bose bakurikiranyweho ibyaha birimo kurya amafaranga y'abaturage ya mitiweri ejo heza E, heza ha e, ha hakaba n'abashutse abaturage kugurisha inka zagira inka nyarwanda yasabye n'abandi bayobozi kwirinda kurya ibigenewe umuturage ahubwo bagakoresha ubushobozi leta iba yabahaye mu kwikemurira ibibazo i yibu e, yibukije ko abantu bazajya babirengaho gusezera byonyine bidahagije ahubwo bazajya bakurikiranwa kugira ngo baryozwe ibyaha baba bakoreyemo